Ishusho dusigiye ni uko tuyishoje neza muri rusange, ibitego yagenze neza, urebye abakinnyi bose bameze neza. Navuga ko uyu mukino uzaba ari umukino mwiza mu mpande zombi. Oya, nta mpamvu yo kugira ubwoba kuko ikipe wenda nka Rayon Sports ni ikipe nkuru, turayubaha, ariko natwe turi ikipe itari ikipe ntoya, kuko mu mupira byose birashoboka. Gasogi ni ikipe ikomeye, ni ikipe ifite imaze kugira izina muri iki gihugu. Rero ndibaza neza ko nashidikanya ko match yo gucumweza ari match nziza, kandi ndizera ko tuzabona intsinzi. Abakinnyi bameze neza, morale ni yose. Urebye imyitozo twakoze uyu munsi, urabona ko yari imyitozo myiza, imbaraga zirahari, mu by'ukuri bameze neza. Ya match bazayirebera muri television, turabizeza ko bazakurikirana umukino, uzaba ari umukino mwiza urebeye ijisho. Ya kandi ndahamya neza ko tuzabanezeza. Murakoze.